ngo kiramani ngo yeteru yingo umuntu witwa ngo Dr. Nsabi ngaterura umuntu witwa Mitsutsu none numvise ngo namugande bamushyizemo ngashyiramo umugande ngo ubwo baherekejwe na Solo Banadeva ngo batera ngo rugo rwa kwise izi byagenze bite yaramuregeye ko yamuririye 500,000 umva hari asigaye ngahe miyayine bari kumuha ku munsi wa performance byaje kugenda gute rero kugira umwumve akasa mutwe kuwitwa Kiramani iyi nkuru imaze iminsi 6 ibaye iyi nge kwinjiramo umva no showbiz igeze baricaye babonye ko nta kindi bakora babonye ko ari umuntu wabo babonye ko batasara haratanze 60,000,000 Kiramani muri wa mujyowe abafasha uwitwa Soroba abafasha uwitwa Mitsutsu abafasha uwitwa Ngomugande abafasha uwitwa Nsabi arangije akubiranyiriza hamwe ubwabo ngo bari bayobowe ngo n'uwitwa Dev barangije Kiramani itafata iyo genge yose baragenda no kwande no kwa Crisis munyumvira igihe nta kintu umuntu wita Junior abiziho ukuri guhari no kuherero nuko mu ipanga ry'uko bwa Kiramani mu bantu yari yapanze ko bazamwambarira nabavuze hejo harimo baruki ba Mitsutsu ba Dr. Nsabi babamenya bazaba nuriya wogeza umupira bamwita Fuad ari we wari parewe Hello my people nizere ko meze neza hope ko ibintu ari fresh sana nge ndi sort official iyi ni Sample TV show nkuko mubiza abantu benshi badukurikira bagenda batubwira ngo munsi ku munsi tugenda tubageza ama content atandukanye ibintu byinshi bijya bitandukanye kuri ino nchuro hari inkuru nabonye iri gutrendinga ku mihanda cyase nabonye abantu bakozeho ndavuga ni iyi nkuru kubera iki ntayikoraho kubera iki ntaza nkaha ubwina abantu bo kuri sample kubera iki ntaza ngo mbahe amakuru ya nyayo ukuri mutamenye cyase ukuri nyirizina buriya nujya gutanga inkuru ujya gutangaza inkuru ufitiye fact byibuza wa making the show yuko bamwe bavuga kuri iyo nkuru bamwe wabashe kubavugisha wumve icyo bavuga kuri iyo nkuru ugiye gutangaza kuko hari igihe usanga ubonye nk'inkuru hano ku mihanda abari inkuru nyinshi cyane ukaza ugahita uvuga inkuru utayifitiye gihamya mbese ngo navuga gutera utayizeye uyikuye ku mihanda hari ukuntu abantu kuri ino minsi hari ibintu byadutse byo gukira amapranka akaza agakura pranka gutyo bikagenda iyo nkuru niyihe rero ni inkuru yuko Kiramani mwamenye mu mafilime menshi agiye atandukanye harimo My Heart n'izindi zinyura kuri Big Mind umugabo umaze gushinga imizi muri sinema hano mu gihugu cy'u Rwanda biri kuvuga yuko ashobora kuba afitanye beef cyase umubano utari mwiza we na Chris Easy cyase na management ya Chris Easy ariyo Junior giti cyase giti business group sasa hari abantu benshi nabonye ku mihanda bagiye batangaza inkuru zabo bavuga ibiki n'ibiki baraza barandika baricara neza baravuga bati bimeze gutya na gutya na gutya ariko ndajya nkubwire yuko hano kuri Sample TV ariho uzajya ukura amakuru utigeze cyasa amakuru acukumbuye amakuru acukumbuye kuko hano kuri zino social media abantu baza bakavuga ibyabo n'undi akaza akavuga ibye undi nawe akaza akavuga ibye ese koko mu byukuri ukuri guhari ni ukuwe Junior Giti cyase Giti business group ihagarariwe na Junior Giti irimo umuhanzi Chris Easy baba bafitanye beef cyase umubano utari mwiza na Kiramani ngo umuntu witwa ngo Kiramani ariko abantu iyo bagiye gutangaza inkuru nge buriya nibaza ku kintu bagenda bavuga ngo ni fact ngo ni ibimenyetso ngo bakusanyije ngo biravuga ko ngo umuntu witwa ngo Kiramani yahereje ngo yavuganye n'umuntu witwa Chris Easy ngo ko azaza akaririmba mu bukwe bwa Kiramani akaza kuririmba mu bukwe bwa Kiramani ngo yari duo y'abantu batatu ngo Chris Easy Okama na Dynanone ariko hagaragaye Dynanone na Okama
ngo byagenze bite ngo Chris Easy ngo uyumvikanye 1900 n'umuntu witwa Kiraman sasa Chris Easy yamubwiye ati ngo imyiteguro ngo ibiki n'ibiki ngamo muha avance birumvikana ibyo ngo ibyo bya avance ngamo avance y'ibihumbi 500 Chris Easy arayatamira 1500 amaze gutamira 1500 bumvikana igihe ngo cyubukwe n'ubundi cyari kizwi Kiraman yari anagitangaje ko azaba hari akarimbana n'abo bantu bandi bahanzi bagenzi we ukari batatu izo ni inkuru ikinyamakuru hano mu Rwanda cya channel ya YouTube cyatangaje ariko bavuga ngo bafite facts ndagira ngo izo facts zabo bajye baza bashyire ku munzani berekane n'izo natwe tuba dufite ukuri n'ukuye Chris Easy ngo yatamiye 1500 bya avance ku 1900 ari guhabwa kuza performinga mu bukwe bwa Kiraman uzari indirimbo zingahe ubundi nabonye n'abandi baririmbye zirarenga ebyiri n'ebyiri zitarenga ebyiri ubu ndumva aririmbye nyinshi aritari nanone yaririmbye eshatu sasa ngo ubukwe buraba Chris Easy niyaza ngo kuririmba mu bukwe bwa Kiraman ngo Chris Easy niyaza kuririmba mu bukwe bwa Kiraman yaratamiye avance 1500 ayo ni amakuru ndi kubabwira nakuye kuri icyo kinyamakuru ngira ngo njye none nze mbahe fakti mbereke aho ibintu byose biva bikagira n'ukuri guhari uko ariko sasa ngo niyaza kuririmba guperforminga mu bukwe bwa Kiraman ngaramutse yanze kuza guperforminga Kiraman arabyihorera biraba birarangira arenzaho n'ubukwe buraba birarangira sasa ngo ikibazo cyaje kuvuka ryari ngejo bundi ngo kuri live ya Dumba ngo igihe Dumba yashakaga ngo kurabura Chris Easy aka video mwarakabonye ari kuvuga nyine wenda ni kuri side yawe nago turi bubyinjiremo bye na Chris Easy sinzi ibazo bari bagiranye nago turi bubyinjiremo ngo nicyo kibazo cyavutsemo nibiki nuko ngo Kiraman bivugwa ngo uwo musasengu zavuga ko Kiraman ngo yaje ngo kwiyegereza ngo zimwe mu nshuti ze z'abanyamakuru n'aba influence harimo ngo Sabe ngo w'inshuti cyane na Chris Easy cyase na Junior Giti ngo ni Giti Business Group harimo Emirene ndetse ngo na Dumba nyine ngo kugira ngo ababwire iby'agahinda ke n'ibintu ngo Chris Easy yamukuriye munyumvire namwe mujye mwunyumvira uburyo umuntu agenda nako turabyinjiramo uburyo ngo yamuhemukiye nibaza ese uri umuntu w'umugabo ugiranye ikibazo na runaka ugomba kujya kubinyuza mu bandi bantu ngo kugira ngo byumvikane cyase ibintu bibasha ngo kuba byamenyekana cyase kugira ngo ubutumwa bwawe bube bwabasha gutambuka cyo ni ikibazo nawe ugomba kwibaza nanjye nibaza kugira ngo tujye tugendana ibintu ku bindi aya to atazagira umuntu uzavuga ngo nabihamya ngo nabizibiti tuba dufite nuko ndacyakomeza inkuru yande y'uwo mugabo sasa ngo biza kugeraho ngo nubundi ibyo kuri abo bantu biranga ngo umuntu witwa Kiraman abona byanze ngo mu minsi itandatu ishize guys mwibuke igihe ubukwe bwa Kiraman bwabereye mubyibuke igihe ubwo bukwe bwabereye ngo mu minsi itandatu ishize nibwo dossier Kiraman yayifasha kongera akayubura akavuga ngo njye nago amafaranga yanjye agomba guhera 1500 ahantu tubanze tubagenderane ese koko urwego Kiraman ari hakakanya ni umuntu ujya guhangana 1500 yariwe
ugendeye kuri views ari kubona amafaranga ari kwinjiza ku kwezi hari nabantu nagiye kubona mbona bari gukora analyse ngo amafaranga runaka yinjiza ku kwezi ngo nkaba bamfashije kuyakorera bari gukora ngama analyse kuri ama application yabo sometimes aba nababeshya urwego kiramana ariho nurwego rwo kujya kwatakira umuntu 1500 ese urwego Chris easy ariho aka kanya urwego giti business group iriho nurwego rwo guhemukira 1500 ahantu tuhagenderane neza mufatizo mpande muzi compare namwe nk'abantu bakuru murakuramo ukuri kuzima dukomeza ngo mu minsi yashize ubukwe bwa Kiramari bumaze igihe kinini bumaze amezi arenga ngaye bunabaye bwaranibagiranye mu bantu ariko ngo mu minsi itandatu ishize Kiramari ariko arimo n'abantu bategura ibintu nge nkibaza se gute umuntu yifata agakora ino nkuru mani ngo Kiramari ngo yateruye ngo umuntu witwa ngo Dr. Nsabi ngaterura umuntu witwa Mitsutsu none numvise ngo na Mugande bamushyizemo ngashyiramo Mugande ngo baherekejwe na Solo Banadeva ngo batera ngo urugo rwa Chris izi nawe unyumvire ngo bagiye kwishyuza 1500 mana namwe mushyiramo logique mwumve ngo batera urugo rwa Chris izi wagiye ngo kumwishyuza 1500 ngo Kiramari ngo kuba ataraje ngo guperforminga mu bukwe bwe guys sasa turakomeza ngo batera Chris Easy like ngo baragenda ngo bimeze bitenga ahantu ngo Chris Easy yimukiye ngese ngo kubera iki biki ngo duhereza amafaranga ibiki mwumve ngo igitero cy'abantu yajyanye man No, umve n'ukuntu abantu badashyira muri logique muri iyo minsi itandatu bari kuvuga ishize umuntu twa Dr. Nsabi n'umuntu twa Bijiyo Bija bari bamaze iminsi bari muri kwize bakoze impanuka murabizi mana kubera icyo ngo nabyita nko gushinyagura Dr. Nsabi nta mbaraga naki murabizi mana yafite shoke yakuzaga isida bintu mwese mwarabimenye muri iyo minsi itandatu ngo bajya kwata ishize ngo bajya kwataka kwa Chris Easy ngo bagiye kwishyuza 1500 ngo ibyo 1500 ngo Kiramari ngo byarangiye ngo Chris Easy ngabashoreye ngabajyana ngo kuri iki kuri banke ngarabibahereza none akandi kantu kahise usubwo kagize gati kankozeho none ngo Mitsutsu ngo yisare karama ngaravuga ngo twe umwanya wacu wataye n'ama transport wacu wataye ngo ugomba kuyishyura munyumvire ugomba kuyishyura ukayishyura gute rero ukaduhereza andi mafaranga yo kutwishyura transport yacu twatakaje n'umwanya wacu twafashe tuza kukureba ngo nungwe intambara ngirongerira amafaranga ngo Chris Easy arayabahereza guys njye nyimara kubona ino nkuru feri ya mbere nahise mvugisha Kiramari ndamubaza ese koko ukuri guhari ni ukuhe ko biri kuvuga yuko ufitanye umubano utari mwiza hagati yawe n'umuntu witwa Chris Easy cyangwa se Gite Business Group sasa izi nkuru ubundi intangiriro yabyo byatangiriye mu bukwe bwa Kiramari aherutse gukora ubukwe bwari bwiza cyane abantu benshi bwana bavugishije bagenda bavuga amagambo abandi bavuga amagambure ngo busiza kenye ngo umutaye muri shoke ibintu nk'ibyo nyine murabizi cyane ku mihanda barabivuze cyane byagenze bite rero Kiramari yapanze ubukwe ushobora kwibaza kubera iki ino nkuru irimo iragaruka ubukwe bwa Kiramari bwararangiye bumaze igihe bubaye kubera iki aka kanya abantu bari gukomeza bakagarura inkuru
ishingiye ku bukwe bwa Kiramani kandi ubwo bukwe bwarangiye bumaze n'igihe kinini bubaye ushobora kubyibazaho ariko buriya iyo uri muri movement iyo urimo urakora iyo ufite ibikorwa nyine bigaragara nyine nabyita iyo uri muri movement uri ufite product uri guhereza abanyarwanda none uri n'umukozi kamem muri no showbiz yacu ikintu duteye buriya uko bigomba kumera kose tugomba kugukuraho inkuru kuko uri muri movement urimo urakora ntabwo twajya gukuraho inkuru ku bantu batari bazimye cyangwa se batagikora ariko iyo uri muri movement uri gukora deno no cyane ko niyo nkuru iri kuri side ya Junior Giti nabo bari muri movement Giti business group Chris izari gusohora imiriro buri kuyibona iri kuri side ya Kiramani nawe ari gusohora my heart ku munsi ari kuzuba 100,000 bya views aho se mutavuga kuri abo bantu ni uje kuvuga ze ko umuntu urebwe 300,000 mu kwezi ntabwo ibyo bibaho ugomba kuvuga ku muntu uri muri movement uri murakora kuko niwe nyine niwe uri muri muvumo sasa ngo bimeze bite ngo beef iri hagati ya Chris Easy na Kiramani ngo ndetse ngo biza ngo kwinjira uko totera cyangwa se gufata indi ntera muri bamwe mu bakinnyi bo muri Kiramani Empire harimo ngo Mitsutsu ngo na Dr. Nsawe ariko ukuri ngiye kukubaha mbamaramatsiko ubundi kubera iki abantu bari gukomeza kubera iki ngo bari gukrea amabifu kubera iki nyine bari gukomeza bagaruka maso ndetse no matwi y'abanyarwanda byatangiye bite rero byatangiriye mu bukwe bwa Kiramani ubwo si mu bukwe kuko nubundo ready uri du oya ubwo ni imbere y'ubukwe kuko ibyo ngibyo bivuga yuko ari byagaragaye mu bukwe izo bifu kandi urumva mu ntangiriro bagombaga guprepara ubukwe kandi mu guprepara ubukwe niho habonetsemo izo issue ariko nubundi zibonekamo ubukwe nyine bumaze kuba kuko nibwo hahise hagaragara ibyo byuho bibiri niho hahise hagaragara izo mpande ebyiri sasa ngo byagenze bite mu bukwe bwa Kiramani niba mubyibuka neza Kiramani yambariwe n'abantu bamwe mu bari bamugaragiye n'abandi bari muri showbiz harimo ba Rocky babamenya twarababonye bamwambariye baza ba Mixed Core ba Mitsutsu twarababonye na ba Dr. Nsabe bamwambariye n'abandi benshi cyane bivugwa yuko mu bukwe bwa Kiramani hari hapanzwe list y'abantu bari bumwambare nkuko namwe murabizi iyo muri umuntu yakoze ubukwe abagomba gupanga list y'abantu bari mu mwambare ariko reka mbe ndetse gato kwinjira mu bukwe bwa Kiramani ngaruke ku nkuru nabanje kumva mu kanya kambanze nkatakantu ngashyireho mukumve mbone kugaruka ayo nguko Chris Easy washekewe aragiye avugana na Kiramani ko agomba kumuperformingira mu bukwe bwe arumvikanye bumvikana 900,000 ko fata 10 nitaho cyane uwitwa Kiramani ahavanse 500,000 umuntu bita Chris Easy wari uri hit abana yava kubana kajugumira bari abantu batatu bari ntimwabimenye yari Chris Easy yari Dani nanone yari Okama neza nka karaka dusibye shemenye nuraho wayawe neza ahitaye mu mufuka Chris Easy muri ya mijyo ye muri bwa bucakura bwe nyine muramuzi ninde utamwikoma mike yagarutse mu mafilime uyu Kiramani nawe si umutagatifu yirirwa ashinjwa byagenze bite yaramuregeye ko yamuririye 500,000 umva hari hasigaye angahe 400 bari kumuha ku munsi wa performance byaje kugenda gute rero kugira umwumve akasa mutwe kuwitwa Kiramani iyi nkuru imaze iminsi 6 ibaye iyi nge kwinjiramo mu mbano showbiz igeze
baricaye babonye ko nta kindi bakora, babonye ko ari umuntu wabo, babonye ko batasara, haratanze miliyoni 60. Kiramani muri wa mujyowe abafasha uwitwa Soroba, abafasha uwitwa Mitsutsu, abafasha uwitwa Ngomugande, abafasha uwitwa Nsabi, arangije akubiranyiriza hamwe ubwabo ngo bari bayobowe ngo n'uwitwa Dev. Niho yimuki hakuryiyo urenze gira ngo ajye mu nzu nziza, ari kurumva inzu nziza, ntabwo niho yimukiye, mu nzu nziza. Baranetse barahamenya, barangije Kiramana ahita afata iyo genge yose baragenda no kwande no kwa Krisiyiza. Munyumvira igihe nta kintu umuntu wita Junior abiziho. Mvugisha umuntu witwa Kiramana, ese aya makuru bimeze bite? Wenda nibiza kunkundira ndashyiramo audio twagiranye, nshyire mu kiganiro wumva ukuri guhari ni ukuhe. Ukuri guhari ni ukuhe rero? Nuko mu ipanga ry'ubukwe bwa Kiramana, mu bantu yari yapanze ko bazamwambarira, nabavuze hejuru harimo ba Ruki, ba Mitsutsu, ba Dr. Nsabi, ba Bamenya, ba Zaba, nuriya wogeza umupira bamwita Fuad, ariwe wari parewe. Sasa Kiramana yari apanze yuko mu bantu bari bumwambarire Chris Easy nawe yari kuba ari mu bantu bari bumwambarire. Guys, nago yari yamupanze mu bantu bo kugira gute bo buko ari buzaje kuririmba. Yari yapanze Chris Easy mu bantu bari bumwambarire, ahubwo abantu bumva ibi nyine babyumva mu matwi yabo n'ibiki gutya na gutya, bagahita bafatiraho ibintu gutyo bakajyana. Chris Easy bari bamupanze nk'umuntu uri buze akambarira Kiramana nk'uko ba Mitsutsu bari bamwambariye, nk'uko babamenya bari bamwambariye, n'abandi navuze ruguru. Kiramana avugisha Junior Giti, amaze kuvugisha Junior Giti aramubwira ati okay, naribi nta kibazo, naribi kabisa, yaza nawe nta bintu bya danje. Habonekamo akantu, niba harabayemo timing cyangwa se niba harabayemo iki ntago mbizi, ariko buri muntu agira impamvu. Ntago uko dupanze ibintu ako kanya directo, ariko bitabikunda, buri muntu agira impamvu. Birangira Chris Easy atabonetse, ariko tuwumvikane yari kumwambarira, birangira atabonetse, sibyo guys? Atabonetse Kiramana amakuru amugezeho, ubwo mwibuke yuko mu bukwe buri haba hari abantu bari bwambare mu gitondo n'abari bwambare nimugoroba. Sasa Chris Easy amaze kubura Kiramana atavuga ati okay, niba atabonetse ashobora no kubaye n'ikibazo kindi yagize, ntawamenya ntago wabishinze umuntu, kuko twese tuba dufite umubiri, kandi kuba dufite umubiri dufite ntago ari ibyuma. Anytime dushobora gupanga tugiye kujya hariya usanga ndanahasitari ibirange nahageze ngiye no kwa muganga. Guys, bimaze kugenda uko Kiramana ubwo mu bantu bari bapanze bari bumwambarire nimugoroba na mu gitondo ahita afatamo wari bwambare nimugoroba, mubwira ati okay, ntaribi we ambara mu gitondo, urumva bigenze uko nguko, gutya na gutya. Aragira gute? Amukura kuba yari kumwambarira nimugoroba, amwambarira mu gitondo. Urumva ubukwe burakomeza. Guys, ubukwe burakomeza. Ariko ndagira ngo njyewe nibarize abantu. Ushingira kuki ujya gukora inkuru? Ese koko uko kuri ubuvuga ufite ubugufi? Guys, ushatse twajye dukora inkuru, twabanje gukusanya amakuru mbere y'uko twiruka ngo tugire gutya cyane ko nk'abantu baba ari
abastari baba ari abarigende cya so ngo nabita baba ari ubwo ya okay reka byito izina rya ryose ariko ntacyo baba ari abastari umuvuga agafote kamwe ewa izina ryo kawura ryishe ukabona ibindi binyamakuru biratangiye birageze gutya bigize gutya bigize gutya bigize gutya ubu umuntu uzana utinyutse uri umuntu utekereza waterura timu y'abantu barenga batandatu barindwi ngo bagiye gutera umuntu ko bagiye kwishyuza 1500 noneho ukarenzaho ugashyiramo ngo Dr. Nsabi ugashyiramo ngo mitsutsu ngo ibiki n'ibiki muzi n'ibibazo Dr. Nsabi na bijo bijya bamaze iminsi bavuyemo kuko sagashinyaguru utanzaba arigira mu gitaramo akaramya agashima Imana yuko yamurokoye yuko gerukutse irega biriya ni ibintu bikomeye mana guys biriya ni ibintu bikomeye ariko twibwe tugaprofita ngo dukure inkuru kugira ngo tubashe kujya ntabwo nkwibasiye wowe wakoze inkuru kandi sinze tanagira ngo ikibazo ufitanye ariko umutwe dutekereze biri uko dukora inkuru kama ni uvuga ati ese koko nawe uri umuntu muzima ushyize mu gaciro urumva ibyo bintu umuntu w'umugabo wabikora umuntu wubatse wajya gutera uziko ari icyaha gihandwa n'amategeko gutera umuntu ukamutera ive nubwo yaba kurimo miliyari cyangwa se miliyoni mirongo ingahe ntabwo wajya gutera umuntu ngo umusange mu rugo iwe nose nibwo buryo bwonyine bwari bubonetse ngo yitabaze inshuti ze ngo badumba ngo yitabaza ngo ba Emirene ngo basabe guys urwibukira amahana ariho ni urwego rwo kuba umuntu ive buriya kiramana urwego nagezeho niyo yaguhereza amafaranga niyo yaguhereza 1000 niyo yaguha na miliyoni ukayimurya ntabwo urwego kiramana ariho ari ubwo kuza mu itangazamakuru ngo runaka kandi miliyoni ari bukorere kuri video ebyiri miliyoni ari bukorere kuri video imwe ari muri ritime arimo ararebwa 100,000 ku munsi tuzi ukwihiringa kwe tuzi aho yaturutse tuzi a to z aho yatangiriye kugeza ahangaha aho ari gushayininga abantu mutangiye kuza ngo ngwe guys mbere yuko dukora ikintu tujye dutekereza kabiri mbere yuko twinjira mu bintu runaka tujye tubanza turebe ese bimeze bite ese inkuru turi gukora inkuru tugiye gukora koko ibimenyetso n'amakuru twayakusanyije koko mu by'ukuri so ikindi kandi na kwisi izi ntabwo ari umuntu wo kwandavura 1500 man guys ntabwo ari umuntu wo kwandavura 1500 ibyo bintu namwe mujye mushyira muri logike abanyarwanda ariko mujye mwumva ibintu abantu bababwira iyo mwagiye mwanaritsa 1500 ku muntu nkuri ufite hit mega hit ku muntu ukora hit after hit 1500 guys dore n'icyo kiba cyaje kubera kuza ngo mbahe amakuru mba mvuze ni reka ne kugenda n'abahaye amakuru dore icyo yado kiba cyaje ni kuzuba mbona bimenye sasha ko tuba twaje kubakusanyiriza yes rero amakuru nari mfite nayo ngayo nibyo nagira ngo nze mbamenyeshe ni kugira ngo nyine tujye dukriyaringa ikintu tutanga amakuru yizewe tuyakomeza tugendera mu Kigali yo guys kansoze mbabwira nti narabashimira kuba mudukurikira umunsi ku munsi mukurikira ibiganiro bya Sample TV show umuntu wese wakoze subscribe ni ibintu by'ingenzi kuba mudukurikira umunsi ku munsi kuba mukora subscribe ni ibintu bya danje nago ari ibintu byoroshye guys ni ibintu nyine n'umutima mwiza muzahorane nanababwira ko mugomba kumfollowinga kuri social media zanjye Instagram ni Sort Official ngo ni Sort y'umunyu TikTok ni Sort Official mumfollowinge ndi umuntu wanyu yes ibiganiro bya Sample TV nakagaruka ciao.